Reka njye kukuzanira basi urufunguzo. Niwibeshye ukavuga yuko Fabiola arimo hano, Ntabwo namu iso azabaza ngo Fabiola ari hehe, uvuge ngo Fabiola, aya mabere yawe nzayaca. Muraho neza abakunzi ba filime yacu Inzira y'Umusaraba, namwe bakunzi ba Big Family TV 6, aho muherereye hose ndabasuhuje. Guys, ibintu byakomeje kuba byaba bibi cyane kuri Iribagiza. Ese guys, Iribagiza azabika iri banga kugeza ryari? Ubu azabura no kuba yagira umuntu aribwira ukuntu aganira na Kanyana, ubu ntabwo azigera abimubwira. Guys, Iribagiza bitangiye kumubana ibibazo, nawe atangiye kuba yinjira mu zindi risk nyuma yo kuba yakurwana n'ibyo kuba yakundana na Cyusa. None atangiye kuba yivanga no mu byo kuba yavuga aho Fabiola ari. Ese guys, Fabiola ntazigera amenya ko na musore nako Iribagiza ntazigera abivuga ko Fabiola afungiranye muri dushe? Guys, ibi bintu babikije ibanga ni ibanga umuntu atapfa kubika, ari umuntu uri kubikije mutumvikana. Kuvuga ngo muze afungiye hariya, ntabwo yabura kubivuga kandi zabura n'undi muntu ubikeka. Ese guys, ntambara ni uko yabikoze aho kugira abibakoreshe nk'uko yabipanze, ahubwo babikoze gutya, ashatse kugera ku ki, ko yari yavuze ko azabashishira mu cyumba ngo bongere babisubiremo nk'uko babikoze, yisubiriyeho urupfu? Guys, icyo musaba ni utaza gucikwa n'iyi filime yacu Inzira y'Umusaraba, ngo ukureho urushinge utarebye uko byaje, uko byagenda. Iki ni ikiganiro tuganirisha kinyura kuri channel yacu inyura filime Inzira y'Umusaraba, tureba ibyo ari byo kuri filime yacu Inzira y'Umusaraba, ukuntu biba byaje kugenda. Guys, icyo icyo nakubwira cyo, ukiri mushya kora subscribe maze tujye tubibanamo igihe cyose kitubana ni pazo igihe cyose. Guys, Rwigema afite ubwoba bwo kuvuga ngo Fabiola yaba yagiye hehe, atangiye ko yakeka ko baba barabavumbuye ko bajyaga baryamana. Afite ubwoba cyane ko bashobora kuba baravumbuye, ariko ukuri ntibarabavumbuye. Ese Ntambara azaguma guhisha ko yabavumbuye kugeza ryari? Ntambara icyatumye afunga Fabiola mwakiboneye ko ari ukubera ko yabaye yamuciye inyuma akaryamana n'umugabo we, nicyo cyatumye amufunga. None Rugema ari mu bibazo, amaze iminsi yarabuze Fabiola, ari kuvuga ngo Fabiola yaba yagiye hehe, cyangwa ngo umuvandimwe we yaba yaramuvumbuye. Tugarutse kuri Isimbi we, Isimbi aratwite kandi yivugiye ko yaryamanye na Cyusa. Ese guys, niba Cyusa yamuteye inda, ngo Cyusa aracyahisemo cyangwa azahitamo uwo yateye inda? Hasi ubundi ni ngombwa kugira ngo ubane n'umuntu wateye inda, ntabwo wabana n'umuntu utateye inda. Aba akenshi abantu bakunda gukora ikosa ryo kuvuga ngo niba nteye umukobwa inda, cyangwa umukobwa niba baguteye inda, ngo reka nze mbane n'umuntu uyinteye. Guys, nta rukundo ruba rurimo. Nimba umuntu uzi ko aguteye inda mu buryo butunguranye, jya umenya ko anytime ashobora kuzakwihakana akavuga ko atanakuzi, kandi umuntu mukoranye sex mu buryo butateguwe mugaterana inda, umenye ko urwo rugo rwanyu rutapfa gukomera kuko muba mwarabikoze ku buryo butunguranye. Cyo guys, icyo musaba ni uko utaza gucikwa n'iyi filime yacu Inzira y'Umusaraba uyu munsi iri buze kunyuraho, iri buze kuzaraba ari akasamutwe, iraba noneho yo ari nziza. Icyo nagusaba ni uko utaza gucikwa, ndagushimira wowe.